ndagusuhuje none inshuti muvandimwe mfashe uyu mwanya ngira ngo nkwifurize igitondo cyiza nge nawe reka dufatanyirize hamwe gushima imana yaturinze iyi joro ikabana natwe ikaba iduhaye amahirwe kugira ngo tubeho kugira ngo tugira ibyo dukosora mu mibereho yacu bidutegurire kuzatujyana mu kigega cyo mu ijuru kuduhunikayo imana ihabwa icyubahiro turi kwigana igitabo cyitwa inama ku mirire n'ibyo kurya turi ku gice cya munani turi hafi yo kugera ku musozo wacyo mu minsi mike isigaye noneho tugakomeza n'igice cya cyenda icyo gice cya munani tuba ku ngingo ikomeye nshaka ko uyu munsi tuvugaho ivuga ngo gufata icyemezo cyo kumenyereza imico nta muntu ugera ku mico ihamye ako kanya keretse iyo habayeho kumenyereza imico ni kuri paje ijana na mirongo irindwi na rimwe ku kagugu ka magana abiri mirongo itanu na gatanu kurwanya irari bisaba gufata icyemezo cy'imbaraga z'imico yawe abantu batagira ingano bananiwe gufata icyo cyemezo bibazanira kurimbuka benshi mu bagabo n'abagore b'abanyantege nke bakoreshwa icyo umuntu ashaka baba ba nyamugirya n'ino bananirwa kuba icyo imana yifuza ko baba abatagifite imbaraga zo gufata icyemezo cyo kumenyereza imico yabo ntibashobora gutsinda urugamba rwa buri munsi rwo kwirwanya isi yuzuye abagabo n'abagore batwawe n'irari batirinda boroshye mu bitekerezo bikaba bibakomereye kuba abakristo nyakuri mbese ni iki muganga mukuru mu w'umumisiyoneri atubwira aragira ati umuntu nashaka kubumurikira yiyange yikorera umusaraba we amurikire matayo igice cya cumi na gatandatu mirongo kumyabiri na kane mbese uyu muganga w'umumisiyoneri mukuru ninde ni kirisito umurimo wa satani ni uwo kugerageza abantu ngo bateze bagenzi babo ibigeragezo ararwana cyane ngo ashuke abantu bamere wemere gukorana na we mu murimo we wo kurimbura akora uko ashoboye kose ngo abashore ashore abantu mu kwirunda umuriro muri urumba no mu binezeza by'isi bikabura umubiri kandi by'ubupfapfa bisennye umubiri w'umuntu nyamara bikaba byamaganwa n'ijambo ry'imana ashaka ko abantu bajya mu ruhande rwe bagakorana umurimo wo kurimbura ishusho y'imana mu muntu abantu benshi bafatwa mu mitego w'ibigeragezo bikomeye byo gukururwa n'ibinyabutware hamwe n'ibinyabushobozi kubwo kugirana kubwo kugirwa imbata zo kunezeza irari baratwarwa bikomeye kandi bagasa nabi mbese ni muzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri urimo uwo mufite wavuye ku manan kandi ntimuri abanyi ngo mwigenge kuko mwakozwe igiciro nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza imana rwandeko rwa mbere rwabikoreye n’igice cya gatandatu mirongo icumi n'icyenda na makumyabiri abahora biyumva mu mutima ko bagomba kurinda isano bafitanye n'imana bazirinda gushyira mu nda zabo ibyo kurya bigamije guhahirariye nyamara bikagirira nabi ingingo zigize urwungano ngogozi ntibazica igikoresho cy'imana bagerageza kwishimira ingeso mbi mu mirire mu minkwere cyangwa mu myambarire bazahora bigengesereye cyane barinda imikorere y'umubiri wabo biyumvisha ko bagomba kubikora kugira ngo babe abafatanyabikorwa n'imana ishaka ko baba bataraga bakagira amagara mazima bagahora bishimye kandi ari ingirakamaro ariko kugira ngo bashobore kubigeraho bagomba gushyira ubushake bwabo mu bushake bw'imana ahantu hose rero uzahasanga ibigeragezo byo gukurikiza iriya ry'umubiri irari ry'amaso no kwibona kw'ubugingo gushyira mu bikorwa amahame yo kugenzura bikomeye iriya n'ibyifuzo bibi mu izina rya Yesu umuneshi nibyo byonyine bizashobora kuturinda tukagira ubuzima butekanye inshuti reka uyu munsi dufate icyemezo kumenyereza imico yacu reka imana iduha umugisha mu izina rya yesu mbifurije gukomeza kugira isabato nziza ndetse no kuronka imigisha iyikomokaho mugire amahoro